hari abakobwa bakundana n'abagabo bubatse, aba bagabo bagaca inyuma bafasha babo bakajya mu nshoreke. Niba uri umukobwa ukaba umwe muri aba cyangwa ukaba upanga kuba wabajyamo, umva iki kiganiro, wumva ibintu bitandatu bizakubaho n'ukundana n'umugabo ufite umugore. Ndi Berarime, ikaze mu kiganiro. Ikintu cya mbere ugomba kumenya niba ushaka gukundana n'umugabo ufite umugore, ni uko utazigera uw'amahitamo ye ya mbere. Umugabo wubatse aba afite umugore n'abana, nubwo yakubwira akanakwemeza ko atagikunda umugore we, buriya aba agifite abana yabyaranye n'uwo mugore. Aba bana baba ari bo mahitamo ye ya mbere, by'umwihariko iyo bakiri bato baba bamuhora ku mutima. Ubwo niba uri gupanga gushorekwa, uzajya uruzirikana ko utazaba amahitamo ya mbere y'umugabo ukeneye gukura ku mugore we. Ikintu cya kabiri ugomba kumenya niba ushaka gushorekwa, ni uko utazigera uhura n'umuryango n'inshuti z'umugabo mukundana. Biba ari byiza byuzuye ibyishimo iyo uwo mukundana umwerekanye mu nshuti n'umuryango, gusa niba uri kumwe n'umugabo ufite umugore, ibyishimo ugomba kuba utazigera wumva icyanga cyabyo. Ni gake cyane umugabo watse yazi wanyu nk'umuntu mukundana. Muzajya muhurira hehe na hehe, muhurire muri gobyori n'ahandi, gusa ntuzitege ko mwazahurira mu muryango wawe. Ikintu cya gatatu ugomba kumenya niba ushaka gukundana n'umugabo wubatse, ni uko amahirwe menshi ari uko atazasiga umugore we. Abagabo bake nibo bata abagore babo bagasanga abakobwa bakundana. Hari abakobwa bakundana n'abagabo bakavuga bati umugabo agomba kuba muri abo bake bata abagore babo, bati nta kabuza agomba kuzata umugore we akansanga, gusa amahirwe yabyo ni make cyane. Divorce ntabwo ari ikintu cyoroshye, ntabwo ari ikintu rota ngo byuko ugikora, by'umwihariko umugabo afite abana, ntabakeneye kubangaza no kubashengura. Niyo yababanye n'umugore we nabi cyane, akenshi arashinyiriza akihangana bakabana, ariko ntibakore divorce. Ikintu cya kane ugomba kumenya niba ushaka gukundana n'umugabo ufite urugo, ni uko ushobora kuzashinjwa gusenya umuryango we. Umugore w'umugabo mwamukundana aramutse amenya ibijya mbere hagati yawe n'umugabo we, birumvikana byahita bizana ibibazo nawe ugomba kuzamo. Umugore we n'abana bazagushinja kubasenyera urugo. Uru ruba ari urugamba rutoroshye, ubwo niba uri kuyoboka iyi nzira n'ibi bimenye. Ikintu cya gatanu ugomba kumenya mbere yuko ujya gukundana n'umugabo wubatse, ni uko azakugira inshoreke. Ababa inshoreke benshi babaza atari uko wumva ko bakwiye kubazo, bawumva umugabo ari kumwe uko byagenda kose azareka umugore we bagakora divorce akaza bakibanira, gusa amahirwe y'ibi ni make cyane. Ubwo rero niba uri kuyoboka iyi nzira, itegura ibi. Ikintu cya gatandatu ugomba kumenya ni uko atazigera gufasha uko we wumva ubikeneye. Mu rukundo uwo mukundana niwe muntu wa mbere ukuba hafi uri mu bikomeye. Uyu mugabo mwamukundana afite umuryango wo kwitaho, ku buryo utakwitega kuzajya umubona ukeneye ubufasha bwe. Ubwo rero niba uri muri iyi nzira, bimenye n'ibizajya biba ntibizagutungure. Niba urushaka gukundana n'umugabo wubatse, menya ko atazakugira amahitamo ye ya mbere. Uzaba ukeneye ubufasha bwo bubure, ntuzitege ko yazareka umugore we ukamubera umugore we. Ntuzitege ko yaziyerekana mu muryango wawe, kandi umenye ko wazashinjwa gusenya urugo rwe. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni icy'Isaniro, urubuga rw'abashaka ejo heza. Njye ni Benarime, ndabashimiye.